tugiye kuganira amagambo muri Luka igice cya 21. Ni igice gifitemo amakuru menshi cyane arebana n'igihe cyacu, cyane yuko nta nubwo twajya ahandi hantu hatandukanye n'amakuru yo mu gihe cyacu, kubera ko ijambo ry'Imana ritubwira yuko igihe cyose cyagiye kibaho, mu gihe cyose cyagiye gitambuka, abantu bose bari bafite ukuri kugendanye n'igihe cyabo. Abantu bari bafite ukuri kugendanye n'igihe cyabo. Igihe cyo kwa Nowa cyari gifite amakuru yacyo, igihe cy'i Sodomu n'i Gomora nuko, abayuda bari bafite igihe cyabo, igihe cyose cyagiye kigira igihe cyacyo. Murakibuka dufite ibika bitandukanye by'imyaka ibarwa mu ijambo ry'Imana, yaba imyaka 120 nyine yo kwa Nowa, yaba imyaka 2300, yaba imyaka 70, yaba ibyumweru 70, yaba imyaka 1600, yaba imyaka 290, yaba imyaka 335. Ibyo byose ni ibintu dusoma mu byanditswe byera, kandi bitubwira ko ikintu cyose cyagiye kigira igihe cyacyo. Natwe rero turi mu gihe cyacu, kandi igihe gisoza amateka y'isi. Mbabwire yuko igihe cyacu nta kindi kiri inyuma yacyo, kuko dufite imyaka 6000 twebwe turi kuyisoza. Murabizi imyaka 6000 isi yahawe iri ku musozo rwose, ku buryo twe dutegereje kugaruka kwa Kristo, ntabwo dutegereje ko avukira mu isi. Bityo hari n'ubutumwa bw'ingenzi twebwe dufite, kandi dufite n'ayo mateka yose yagiye atambuka, ku buryo ari ibintu by'ingenzi kumenya ayo mateka, ariko cyane mu mugambi wo kugira ngo turusheho gusobanukirwa umurongo w'Imana. Mu by'ukuri rero ngira ngo tugiye kwigana cyane amagambo ari muri Luka igice cya 21, kandi cyane ndifuza uyu murongo wa 28. Igihe cyacu cyitwa kurarama, nicyo cyigisho tugiye kwiga. Kurarama, kuki Imana ishaka yuko turarama? Ndagira ngo mbabwire iki kintu kandi mu gitegera amatwi cyane, ni uko ibihe byose byagiye bitambuka, Imana yagiye itanga ubutumwa bugenewe icyo gihe. Abantu bo kwa Nowa, Imana yababwiye ngo nibinjire mu nkuge. Imana yababwiye ko babaza inkuge, kandi bamara kuyibaza bakayinjiramo kugira ngo bakire. Sodomu n'i Gomora hajya kurimbuka, Loti yabwiye guhungira ku musozi kugira ngo nawe akire. Kandi mwibuke yuko no mu gihe cya kirimbuka rya Yerusalemu, Imana yabwiye ubwoko bwayo kuyisohokamo. Igihe mbabwire ko rero ikintu Imana twebwe yatubwiye muri iyi minsi iheruka nta kindi ni ukugira gute, ni ukurarama tukareba hehe? Mu ijuru. Amen. Byarantangaje cyane ubwo iri somo nongeraga kumva ndi kuryumva mu buryo budasanzwe. Ntabwo abantu bo kwa Nowa aribo babwiwe kurarama, nta nubwo abantu bo mu gihe cy'i Sodomu n'i Gomora aribo babwiwe kurarama, nta nubwo abantu bo mu Bayuda muri 70 babwiwe kurarama, ariko abantu bo mu isi y'imperuka bo Imana yababwiye ikindi kintu kidasanzwe, ikintu bita kurarama, bakareba mu ijuru. Nuko handitse. Tugiye gusoma rero ayo magambo, n'ubundi ari muri Luka igice cya 21 umurongo wa 28. Haratubwira ngo nuko ibyo nibitangira kubaho, muzararame mwubure imitwe yanyu, kuko gucungwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo nuko ibyo nibitangira kubaho, muzararame kuko gucungwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora. Imana ishimwe cyane yuko aya magambo n'ayanjye namwe nta bandi bantu abwirwa. Bityo rero tugiye gutinda ku ijambo ryitwa kurarama, turebe n'impamvu igomba kudutera kurarama, n'impamvu Imana ishaka ko turarama. Kubera iki Imana ishaka ko turarama? Kubera iki Imana yatubwira ijambo muri iki gihe giheruka, mu gihe abo mu gihe cyatambutse Imana yagiye ibabwira ibibareba nabo ubwabo, kandi bigasoza babyitaye bose barakize? Bavandimwe banjye, abantu bose bagiye bita kuri irarika ry'Imana, bose bagiye bakira kuko bumviye umurongo Imana ibahaye. Ariko abantu bose bagiye batita kuri iki kintu, nabo ntabwo bigeze bakira, bararimbutse kubera ko batigeze bita ku muburo Imana igize gute ibahaye. Biratangaje cyane. Mwibuke yuko wenda dusomye iyi Luka igice cya 21 umurongo 20 no 21, reka mwumve ikintu iyi Imana yari yabwiye abigishwa ba Yesu igihe yari kumwe nabo ababwira ibyo kurimbuka kwa Yerusalemu.
no kugaruka k'umwana w'umuntu nabo yari yarababwiye ikintu cyabo cy'ingenzi nuko arababwira ngo ariko ubwo muzabona Yerusalemu hagoswe n'ingabo muzamenye yuko kurimbuka kwaho kwenda gusohora nimuraba mukamubonye Yerusalemu igoswe n'ingabo muzamenye ko kurimbuka kwa Yerusalemu kurasohoye kwenda gusohora icyo gihe ahita babwira ikintu cyabo cy'ingenzi umurongo 21 icyo gihe abazaba ari Yudaya bazahungire ku misozi miremire n'abazaba ari hagati mu Yerusalemu bazayivemo n'abazaba bari mu misozi ntibazayijyemo bazahite baguma hakurya icyo ni ikintu bagombaga kwitaho kandi bakitayeho ibyanditswe byaratubwira ngo bakitayeho babonye ingabo z'abaroma zigose Yerusalemu babona ikimenyetso bahawe ngo igihe zasubiraga mu buryo butunguranye bimeze nk'aho Imana igiye gusohoza icyo yabasezeraniye byagenze gute bahise basohoka bihuse rwose ariko twebwe mu gihe cyacu ijwi ry'Imana riratubwira ngo reka mwebwe nimubona ibyo bintu bibaye muzararame murebe mu ijuru ko gupfuma kwa kuzaba kwenda kujya gute kwenda gusohora mbega ukuntu natwe dukwiye kwita kuri iri jambo kuki se tugomba kuryitaho nuko bitaye ku bintu byose Imana yagiye babwira mu gihe cyatambutse bagize umugisha kandi barakiza amen icyama natwe uyu munsi tukumva aya magambo kandi tukaba tugendereye rwose kwifuza yuko twakira twemeye kumvira umuburo w'ijambo ry'Imana rero umurongo wacu dufite uyu munsi ni ukurarama kandi niwo murongo Imana ishaka yuko twumva uyu munsi tukawitaho cyane kandi Imana yashaka yuko nituramuka turaramye turi bubone ikintu cy'ingenzi tugiye kubyiga akantu ku kandi kugira ngo tuze kurushaho gusobanukirwa n'umwiteguro dukeneye mbere yuko Yesu ava ku ntebe y'imbabazi kandi na mbere yuko tugera mu gihe cy'agaho uko turakirindiriye cyane muri buze kumva impamvu Imana itubwira ngo niturame turebe hejuru ko gufungwa kwacu kuzaba kwenda gusohora ntabwo Imana yobe ko turi abanyabyaha n'abanyantege nkeya ariko Imana yemera ko igihe twumva ijwi ryayo tuba tugiye kugira umugisha w'Imana kubera ko Imana ashaka ko turarama tukareba mu ijuru ni ikintu cy'ingenzi cyane dusoma amagambo ari mu gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka ingingo ya 9 ivuga ngo buri gihe Imana yagiye itanga umuburo w'imanza zizacibwa mu gihe kizaza abagiye bizera ubwo butumwa bwagenewe igihe cyabo kandi bakagendera mu kwizera kwabo bumvira amategeko yayo bagiye barokoka ibihano byageze ku basuzuguye kandi bakagaragaza kutizera kwabo murumva yuko ijambo ry'Imana riba ritubwiye ikintu gikomeye niba buri gihe Imana yagiye itanga umuburo w'imanza zizacibwa mu gihe kizaza ubu twebwe ntabwo tubifata nk'igihe kizaza ahubwo ijambo ry'Imana tubwira ngo abagiye bizera ubwo butumwa bwagenewe igihe cyabo bivuze ngo mu gihe abantu bose bagiye babaho mu bika bitandukanye Imana yagiye igenera abantu ubutumwa bukwiranye n'igihe cyabo ariko hari abatarabwitagaho hari n'ababwitayeho kandi bakagendera mu kwizera kwabo bumvira amategeko yayo bagombaga kumvira kandi bakagendera mu kwizera kwabo bumvira amategeko yayo bagiye barokoka ibihano byageze ku basuzugura kandi bakagaragaza kutizera kwabo hari abantu rero bagiye batagira kwizera barangije bagakerensa ubwo butumwa kandi igihe babukerensaga ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo abo bantu babonaga igihano mu gihe ababwumviye barokokaga muri icyo gihe cyabo giteye ubwoba amagambo ari ku gihamya cya 10 aravuga ngo ubwo ni mu byatwa byo mu minsi y'imperuka ingingo ya 10 n'iya 9 abafite icyo gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka ni icyigisho n'ubundi kibanza igihamya cya 10 kiravuga ngo Nowa yabwira ijambo ngo injira mu nkuge n'abo mu nzu yawe mwese kuko ariwe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe Imana yabwiye Nowa kwinjira hehe mu nkuge kandi ntabwo ari ashaka ko yinjira mu nkuge gusa ahubwo Nowa yabwiraga abantu ubutumwa babwira ngo nimwinjire mu nkuge kuko isi igiye kuzarimbuza umwuzure rero Imana yashakaga ko abantu bose bihana kandi niwo mugambi w'Imana n'uyu munsi Nowa yarumviye maze arokoka ubwo butumwa bwabwiye Loti ngo kandi n'ubutumwa bwabwiye Loti ngo nimuhaguruke muva ahantu Uwiteka agiye kurimbura uyu mudugudu Loti yishyize mu burinzi bw'intumwa zo mu ijuru maze ararokoka niko n'abigishwa ba Yesu baho mu buro w'irimbuka rya Yerusalemu abitegereje ku bimenyetso by'irimbuka ryari ritegerejwe kandi bagahunga umurwa bararokotse uko niko natwe kuri ubu ubwo ni twebwe
uko niko natwe kuri ubu reka ndebe aya magambo nyabasharinge kuko ni byiza ko namwe muraba muyasoma. Ego aya magambo namwe nifuza ko muyasoma kubera ko ni amagambo akomeye cyane, nifuza ko mwitaho rwose. Bivuze ngo igihe cyose cyagiye kibaho ni amateka kandi ni amagambo y'ibyanditswe byera byo kubasoma. Mu magambo avuga ngo Nowa yabwiwe iri jambo ngo injira mu mujye nabo mu nzu yawe mwese kuko ari wowe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe. Nowa yarumviye kumvira, Nowa yarumviye maze ararokoka. Kubera ko Nowa yumviye umuburo wo mu gihe cye, yarumviye maze agira gute ararokoka. Muzirikane yuko Nowa nitumwigira ikintu gikomeye kuko buriya amateka byatubanjirije ijambo ry'Imana tugira ngo nakabarore kuri twebwe. Rege mbabwire yuko igihe Nowa Imana yamubwiraga aya magambo yataza kwiyumvira, nawe ntabwo yari burokoke, ariko ko umugambi w'Imana wari wimbitse cyane kugira ngo Nowa Imana izamucungure kandi akomeze abaho urubyaro ruzakurikiraho nyuma. Rege mbabwire yuko natwe dukwiriye kumvira ijambo nababwiye ku murongo wa 28 w'igice cya 21 cya Luka, aho batubwiye ngo nuko ibyo nibitangira kubaho muzararame mwubure imitwe yanyu ko gucungwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora. Bavandimwe banjye, Nowa yari yumviye arokoka. Ubwo butumwa bwabwiwe na Loti ngo nimuhaguruke muva aha hantu kuko Uwiteka agiye kurimbura uyu mudugudu. Guhaguruka bakava aho hantu bivuze ko bari bavuye mu gika kimwe bagiye mu kindi. Nowa kuva mu isi yarimo akinjira mu nkuge, bivuze yuko yari yumviye umuburo wo mu gihe cye kandi ibyo byagomba kumuhesha amahirwe yo kurokoka. Ni muri ubwo buryo natwe nitwumvira umuburo w'Imana ntabwo tuzarimbuka ahubwo tuzarokoka rwose. Loti yishyize munsi y'uburinzi bw'intumwa z'ijuru maze arokoka. Niko n'abigishwa ba Yesu wabo muburo w'irimbuka rya Yerusalemu abitegereje ku bimenyetso by'irimbuka ryari ritegereje kandi bagahunga umurwa. Ayo magambo yabasomeye muri Luka igice cya 21 umurongo wa 20 na 21. Baratubwiye ngo abitegereje ku bimenyetso by'irimbuka ryari ritegereje kandi bagahunga umurwa bararokotse. Uko niko natwe kuri ubu twaburiwe ku birebana no kugaruka kwa Kristo no kurima kugomba kwisuka ku isi. Abita ku miburo bazarokoka. Imana ishimwe cyane. Abita ku muburo bazarokoka byanze bikunze. Imana yagennye yuko abita kuri ububuro bazarokoka rwose, kandi ijambo ry'Imana ntabwo riduhisha, ritubwira ibintu by'ingenzi cyane kandi bikomeye bidasanzwe biba bigomba kuba ku mibereho yacu cyane. Kandi ndagira mbabwire yuko ibintu birahuye neza. Imana yagiye igena abantu ubutumwa bugenewe n'igihe abantu babaga basohoyemo. Imana rero dufashe cyane kugira ngo igihe twigira ijambo tubashe kubyumvira ku murongo wabyo mu buryo budasanzwe, kubera yuko natwe ubu ni igihe cyacu. Rero abantu bagenda bagira igihe bagomba kugeramo, rero ukuntu dukwiye kucyishimira. Ariko natekereje cyane kuri aya magambo ubwo navuga ko tuzayaganiraho, kuko iki ni icyigisho rwose ngiye kubigisha, nta cyigisha n'abandi bantu. Ndagira mbabwire ko igihe natekerezaga kuri aya magambo naribaje ndavuga nti kubera iki iteka ryose Imana yagiye igaragaza uruhande abantu bari barimo ikababwira kujya mu rundi ruhande. Ndagira mbabwire yuko impamvu nyamukuru ni uko uruhande abantu baba barimo ruba rurwaye, kandi urwo ruhande rurwaye ntabwo Imana yakwemera ko umuntu ava mu isi ngo ajye mu ijuru akimeze nk'uko yari ameze. Oya rwose, Imana yagombaga kubwira Loti areka mbere wenda kuri Nowa, yagomba kumubwira kwitandukanya no kwinezeza kwari kuri hehe, kwari kuri mu gihe cy'isi yo ya mbere. Mwibuka amagambo dusoma, wenda reka tubanze tunayasome muri Luka igice cya 17. Nimujye muri Luka igice cya 17. Luka igice cya 17 ngiye gusomera ku murongo wa 26. Mubumbure Bibiliya nimurambirwe, nubwo mbisi ko munaniwe ariko mubumbure Bibiliya kugira ngo n'umwanzi nawe ataza kubonera mu ntege nke zacu ngo abe arizo yuririraho aturwanye. Ndabyibuka igihe Yesu ajyaga mu gashyamba k'Igetsemani agiye gusenga, agiye gusoza amateka y'isi, agiye gusaba imbaraga Imana, kandi agiye kugira ngo arebe ko yabona ubutabazi buva mu ijuru, kuko yari umuntu buntu.
arangije ahamagara abigishwa be ngo babane nawe ariko bananirwa kubana nawe akanya gatoya. Ubu rero muri iki gihe dufite dukeneye kwirinda kurangara ko ubu agahe dufite nakageranye nk'igihe Yesu ari mu gashyamba k'Igetsemani, kuko kari kagiye gukurikirwa n'ibyago kandi bidasanzwe byo gufatwa n'Abaroma, Abaroma bakamugwa nabi. Natwe rero mu gihe Abaroma benda kudufata twese, ubu dukeneye akahe kadasanzwe nk'ako Yesu yagiriye mu gashyamba k'Igetsemani. Kandi Ellen White yaranditse aravuga ngo iyo abigishwa ba Yesu baza kuba maso kirya gihe ntabwo bari gucika intege nk'izo bagize nk'uko bacitse intege. Rero natwe ubaka ni agahe kadasanzwe. Reka mwumve amagambo, ndizera ko mwabumbuye Bibiliya. Haranditse ngo kandi uko byari biri mu minsi ya Nowa, mwumvire ijambo, uko byari biri mu minsi ya Nowa niko bizaba no mu minsi y'Umwana w'umuntu. Bararyaga, baranywaga, bararongoraga, barashyingiraga, bageze umunsi Nowa yinjiriye mu nkuge, umwuzure uraza ubarimbura bose. No mu minsi ya Loti niko byari bimeze bityo. Bararyaga, baranywaga, baraguraga, barabibaga, barubakaga, maze umunsi Loti yaviriye i Sodomu, umuriro n'amazuko biva mu ijuru biragwa birabarimbura bose. Niko bizamera mu munsi Umwana w'umuntu azabonekaho. Murumva yuko ni amateka ahuye cyane. Mu gihe abantu bahugiye mu kubiba, bahugiye mu kubaka, bahugiye mu gushaka, bahugiye mu kubaka amazu agezweho, mu gihe abantu bahugiye mu gushaka n'amafaranga, bari n'abantu bari kujya muri banki bakaguza amafaranga ngo korona yarabahombeje, mu gihe abantu bahugiye mu bintu nk'ibyo ngibyo, biragoye cyane ko abo bantu bagira imyiteguro imeze gutyo. Kubera iki? Nimba umuntu ari gutegura ubukwe, ndagira ngo mucyumve neza abavandimwe banjye, ahantu mutawumva mu buryo tugomba kuwumvamo. Umuriro uragiye ariko nta kibazo, turakomeza. Imana ibahe umugisha, ndumva muri kunyumva cyane. Umuriro uragiye ariko ntacyo, ndakomeza kugaruka. Twarimo tureba iyi migenzereze y'ibihe bitandukanye ariko ihuje amateka. Nimurebe kuba duhuje amateka n'igihe cyo kwa Nowa, nimurebe kuba duhuje amateka ni Sodomu ni Gomora, nimurebe kuba duhuje amateka no mu gihe cy'iruka rya Yerusalemu muri 70, nimurebe kuba duhuje ayo mateka yose. Ni ibintu bitangaje bavandimwe, kandi byose bikatubwira ibintu bimwe. Ijambo ry'Imana rikatubwira ngo bararyaga, baranywaga, barabibaga, bararongoraga, barubakaga, ngo kugeza umunsi Nowa we yavuye muri ibyo bintu arangije arasohoka, kugeza igihe Nowa we agiye kubaka inkuge, aricyo kintu atimijeho ibitekerezo, kuko yazi yuko asigaye imyaka 120 isi ikarimbuka. Imana yamubwira ngo nubwo abandi bari kubaka, nubwo abandi bari kubiba, nubwo abandi bari kugira ibintu bitangaje byo muri ubuzima, weho ndakubwiye yuko hasigaye igihe gito cyane. Ntiwite kuri ibyo bintu, ahubwo wite ku muburo ngiye kuguha. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo abiteye kuri uwo muburo bose bagiye barukuka. Muri ayo magambo twasomye mu byandika byo mu minsi y'imperuka, ingingo ya 9 n'iya 10, aho Imana yagiye igenera abantu igihe cyabo n'ubutumwa bwabo, kandi ikababwira ikintu bagomba gukora. Nk'uko yabwiye Nowa kwinjira mu nkuge, nk'uko yabwiye Loti gusohoka muri Sodomu na Gomora, nk'uko abigishwa ba Yesu babwiye gusohoka muri Yerusalemu, niko natwe ijambo ry'Imana tubwira ngo nukuri namwe nimubona ibyo bintu bibaye muzararame, murebe mu ijuru ko gufunga kwanyu kuzaba kwenda gusohora. Rero mbabwire ko rero ibi bintu igihe abantu babirimo, mubyumve neza, abantu bashobora kurimbuzwa n'ibyo bintu kubera yuko batabaye maso, kubera ko ibi bintu ntabwo bije gutuma tuba maso, ahubwo bije gutuma tutaba maso. Kubera iki? Nimba umuntu awugiye mu kubaka, reka wenda mbahe urugero. Nimba ufite etage ushaka kubaka wenda inzu izagutwara miliyoni 100, kandi byanze bikunze bizagusaba gukora cyangwa se ukaka kredi, kandi kredi nuyaka bizaba bivuze yuko byanze bikunze uzakenera gukora kugira ngo yishyure. Bityo umwanya wo gusenga no kubana n'Imana ntabwo uzaba umeze neza rwose. Ikindi nuko iyo nyubako wubatse cyangwa se iyo kredi wafashe izagufata imyaka myinshi kugira ngo ubasha kwishyura iyo kredi. Niba iyo kredi uzayishyura mu myaka 50, ndagira ngo ubwire ko udashobora kwizera ko
ndagira ngo ubwire ko udashobora kwizera yuko Yesu agomba kuza mbere y'iyo myaka. Mbese murumva bishoboka? Nimumbwire. Ntabwo bishoboka mu by'ukuri. Nimba kredi ufite uzayishyura mu myaka 50, byanze bikunze icyifuzo cyawe nuko Yesu yaza nyuma y'imyaka ingahe? 50. Nibyo? Rero murumva yuko impamvu Imana ibwira abantu yuko hari igihe kigezemo kandi ko hari ibintu bikorerwa muri icyo gihe, abantu Imana ikabasaba ko bamera nk'aho babihunze, atari uko ibyo bintu ari bibi mu by'ukuri, ahubwo kubera yuko ibyo bintu bishobora kubabuza kugira umwiteguro ushyitse. Imana idufashe rero cyane mu gihe twiga amagambo nk'aya ngaya, Imana idusaba kurarama rwose. Birakenewe yuko turarama kandi tukararama rwose, kuko gucungwa kwacu kuzaba kwenda gusohora, niko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Reka rero dukomeze ku murongo nshaka, umurongo tugeze ku murongo wa 29 muri Luka igice cya 17. Reka ndifuza kugeza ku murongo wa 33 wa 33. Turi muri Luka 29. Maze umunsi Loti yaviriye i Sodomu, umuriro n'amazuku biva mu ijuru biragwa birabarimbura bose, niko bizamera umunsi umwana w'umuntu azabonekaho. Uwo munsi uzaba ari hejuru y'inzu, bigiye kuba mu nzu ibintu bye. Uwo munsi uzaba hejuru y'inzu, ibintu bye bikaba biri mu nzu, ye kuzamanuka kubikuramo n'uri mu murima, nuko ntazasubira inyuma. Mwibuke Mukaroti, iri jambo rivuga ngo mwibuke Mukaroti, mwibuke ko rivuze ikintu Mukaroti yazize. None Mukaroti mu by'ukuri yazize iki? Yazize gukunda iki? Ibintu byo muri ubu buzima. Muri kumva ikintu cy'ingenzi, yibutse umunezero w'i Sodomu n'i Gomora, yibuka ukuntu yiriraga, yinyweraga, yiyambariraga, ukuntu imishinga ye yari ikomeye, ukuntu amafaranga yabitse, ibintu yaruhiye, ubutunzi afite. Ibyo bintu yumva kubisiga, ahubwo kugira ngo abisige yahwana nabyo. Biruka inshuti ze. Urumva ibyo bintu, niba Imana hari ikintu iri kutubwira tugomba gusiga, tugomba kugisiga rwose, kubera yuko Imana irashaka yuko dusiga ibyo bintu kugira ngo twitegure. Ndagira ngo iki kintu mucyumve neza bavandimwe banjye, kubera ko Imana ishaka yuko hari ibintu tugira. Ngiye kubaza ikibazo mukurikije icyigisho turi kwiga. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo tumwike ko turi kwiga icyigisho kivuga ngo murarame murebe mu ijuru. Kurama tukareba mu ijuru. Nimba ijambo ry'Imana tubwiye kurama tukareba mu ijuru, ubwo biravuze ngo ntabwo turi bugumye kugira gute? Ntabwo turi bugumye gucurika imitwe yacu tureba mu isi, ahubwo tugiye kurama turebe mu ijuru. Ubwo bivuze ngo ibintu byo mu isi tugiye kubitera umugongo. Nibyo? Amen. Kandi impamvu Imana ishaka ko tubitera umugongo ntabwo ari ukubera yuko ari na bibi ko kubaka si bibi, sibyo? Gushaka umugore cyangwa umugabo ntabwo ari bibi, ibyo murabizi. Ntabwo kurya ari bibi, ariko ndagira ngo mbabwire ko ibyo bintu byose byihishemo imitego yo kuzimisha ubugingo bwacu. None se kuko nari mbahaye urugero, nimba turi kubaka inyubako izadutwara imyaka 20 kandi no kuyishyura bikazadutwara imyaka 20, nababwiye ngo bene uwo muntu ashobora gusenga ko Yesu ashobora kuza mbere y'iyo myaka. Kubera iki? Afite umwenda w'abandi. Niba afite umwenda w'abandi rero, ni ikimenyetso simusiga cy'uko adashobora kwifuza Yesu ko yaza mbere, kuko abanyemyenda ntabwo bashobora kujya mu ijuru. Muri kucyumva impamvu gikomeye? Nimba umuntu ahugiye mu gushaka umugore, akaba agomba kurambagiza mu myaka 3, akaba agomba gushaka inzu azamushyiramo, akaba agomba gushaka imyenda azamwambika, akaba agomba gushaka ibintu bizamutunga, byanze bikunze ntabwo azifuza ko Yesu yaza mbere y'imyaka 5 kubera uwo mushinga afite. Nibyo? Kandi Yesu ntabwo ashobora guhagarikwa kuza n'imishinga dufite. Oya rwose, igihe kigomba gusoza. Nababwiye amagambo avuga ngo isi yahawe imyaka 6,000, kandi ubu twamaze kugera mu myaka 6,000, turi ku musozo wayo. Mbega ukuntu dukeneye kuba maso, mbega ukuntu Imana ishaka ko turarama tukareba mu ijuru. Imana ishaka ko turarama tukareba mu ijuru. Hari ibintu turi butere umugongo, sibyo? Nituramuka tubitera umugongo tugashyikira ibyo mu ijuru, bavandimwe banjye, ndagira mbabwire ngo tuba turi ku murongo mwiza. Kandi impamvu turi kwiga iki kintu ntabwo ari imyaka myinshi dutegereje, sibyo? Iyo tuza ko hari imyaka myinshi dutegereje, niyo kuvuga nti rero ufite umwenda nihangana abanza wishyire mu myaka 20, 30, nta kibazo. Igihe tuba cyagifite, ariko igihe ntacyo dufite. Ntacyo dufite bavandimwe.
ati mwibuke mukaruti yazize iki mu by'ukuri ibintu byo muri ubuzima ibintu kandi n'ubu bigiye kuzarimbuza benshi cyane. Abantu baracyarwanira icyubahiro cy'isi, abantu baracyarwanira kuba bakire cyane, abantu baracyarwanira ubutunzi, abantu baracyapfa amasambu, abandi baracyapfa imirima, abandi baracyapfa akazi, abantu baracyagisha, abantu bari kubaka cyane, abantu bari kubaka mu buryo budasanzwe, ama etaje azamurwa umunsi ku wundi, inyubako z'ibitangaza, yewe n'ahantu hose abantu bafite uburyo bafite viziyo nyine. Ariko ntekereza ko Imana uyu munsi yatangiye gutera mu bantu umutima wo gutekereza hari n'imbisi itazagira umusozo. Reka nsoreze ku murongo wa 33 ya 33, ushaka kurengera ubugingo bwe wese azabubura, ushaka kurengera ubugingo bwe wese azabubura, ariko uzabura ubugingo bwe wese azaburokora. Iri jambo ryihishemo ingingo y'ingenzi. Ushaka kurengera ubugingo bwe wese azabubura, ariko ushaka kubura ubugingo bwe wese azaburokora. Kubera iki? Nuko muri ubu buzima hari ibintu dukeneye rwose, kandi ntabwo Imana itubwira yuko tuzicwa n'inzara cyangwa tuzapfa cyangwa tuzabura uko tubaho. Oya rwose, Imana itubwira yuko muri ibihe bisoza amateka y'isi Imana izirengera ibyacu. Reka mbabwire, tugomba kumenya yuko Imana izirengera igihe tuzaba twubuye imitwe yacu twibera mu ijuru. Kubera iki? Nuko gutabarwa kwacu ari ukuva. Imana ishaka ko turarama rero, kandi Imana icyo ishaka ko dukora mu kurama kwacu kuvuza ibintu byinshi, kuvuza ibintu tugomba gutera umugongo byinshi, imishinga yacu, za gahunda zacu twapanze z'imyaka n'imyaka, ibintu twifuza kugeraho tutagezeho, amashuri tutize tutarangije. Ubu nijya mbabwira yuko hari n'amashuri abantu bari kwiga tuzagira ikintu bamarira, ariko sinabwira umuntu uyu munsi kureka kwiga, ahubwo namubwira ngo nubwo wiga utera umugongo ibyo wiga, nta kintu bizakumara gusa kuko uri mu isi uhanga amaso hehe n'ijuru. Nakubwira ngo imishinga dukwiye kwimura imishinga yacu ikaba mu ijuru, mu isi izaza. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana tubwira ngo dukwiye guhunika ubutunzi bwacu mu ijuru, aho inyenzi n'ingese zidashobora kuburya, naho amazu yacu, ibintu byacu byo muri ubu buzima bya hano ku isi, Imana ishaka ko dutera umugongo bizabanza birimbuke mbere y'uko Yesu agaruka. Bizabanza birimbuke, kandi rwose bizarimbuka cyane, bizarimbuka rwose. Reka dusome amagambo ari mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi kuri paji yacu ya 54, igika cya 4, kuko aya magambo tugomba kuyazirikana cyane. Ahangaha ndabona umuriro ufite ibibazo byinshi cyane, uragenda buri kanya, umuriro uragenda wongera ugaruka, wongera ugenda, ariko nta kibazo. Aya magambo aratubwira ngo iki? Avuga ngo ubwo Nowa yatangaga ubutumwa bwe bw'imiburo ku bisi, imirimo ye yahamyaga ubudahemuka bwe. Reka amagambo akomeye, ndifuza ko reka nayo tuyafatanye, reka nayo nyabashiyaringe kugira ngo mugende abanyasoma namwe muze kuba muyasoma. Yibaza ko muri kuyabona. Haranditse ngo ubwo Nowa yatangaga ubutumwa bwe bw'imiburo ku isi, iyi mirimo ye yahamyaga ubudahemuka bwe. Nuko rero kwizera kwe kwari gushyitse kandi kwarigaragazaga. Yaha abantu urugero rwiza rwo kwizera ibyo Imana yavuze nta kuzuyaza. Mwumvire ijambo. Ubutunzi bwe bwose yabushoye mu kubaka inkuge. Nimwumve ukuntu imirimo ye no gushaka kwinjira mu nkuge kwe kwamuteye ko ubutunzi bwe abushora kuri iyo nkuge. Ubu ndagira ngo mbabwire ko umwanya dufite n'igihe dufite aho kugishakira mu kwinezeza, twambara tujya kudodesha imyenda idasanzwe y'iminsi mikuru, tujya gukora ibintu bidasanzwe byo muri iyi minsi, imyenda tuzambara n'imyaka ingahe. Bimubwire yuko n'uwo baratubwiye ngo ubutunzi bwe bwose yabushoye mu kubaka inkuge. Icyampa umwanya wose dufite n'igihe cyose dufite tukagishora mu kugira gute? Mu kubaka imibereho ishingiye mu kugera mu bushake bw'Imana. Amen. Kubera iki? Nuko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo nimubona ibyo bibaye muzarame murebe mu ijuru. Ese tuzaba tugiye gukora iki?
tuzaba turi kwizuza n'Imana. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo niyuzuze nanjye mubone kuzura nanjye. Namwumvishe Nowa umukiranutsi. Ijambo riratubwira ngo ubwo Nowa yatangaga ubutumwa bwe bw'imiburo ku isi, iyi mirimo yahamyaga ubudahemuka bwe, nuko rero kwizera kwe kwari gushyitse kandi kwarigaragazaga. Ni ibintu byagaragaraga. Nimba rero natwe dukeneye kugira kwizera kugaragara, hari ibintu tugomba gutera umugongo, tukubaka ubwami bw'Imana duhanze amaso yacu mu ijuru. Ibyo dukora bikaba bihuje n'ijambo ngo ni ko Uwiteka avuga, kandi umwami wacu ari bugufi. Nasomye amagambo kandi namwe nzi ko mwayasomye. Hari ijambo ry'Imana ritubwira ngo ubu ngubu abantu bari bakwiye kuvuga ngo bugiye gucya kandi bwongere bwire. Ubundi iyo niyo mvuga ikwiye kubituranga uyu munsi, bugiye gucya kandi bwongere bwire. Iri jambo rirakomeye cyane, bugiye gucya kandi bwongere bwire. Rero murumva ko iri jambo riratubwiye ngo yahaye abantu urugero rwiza rwo kwizera iby'Imana avuga nta kuzuyaza. Nimba Imana uyu munsi kutubwira kurarama, kandi kurama bivuze gutera umugongo iby'isi, sibyo? Nimba yo kurama bivuze kureba mu ijuru, isi twayitera umugongo, ni igihamya cy'uko imirimo yacu ikwiye guhamanya n'ibyo tugira gute n'ibyo twiga. Amen. Ese muri kumva ingingo turi kwiga? Ndifuza ko wenda nahagarika gatoya mukambira rwose nimba muri kumva uyu murongo turi kugenderaho. Mbese turi kujyana kugeza iyi saha? Mbega ukuntu ibi bintu biratangaje. Sinzi narabyumvishe nanjye ndatanga navuga nti burya hari ibintu kuko muri ubu buzima biri kudufata cyane, biri kudutwara umwanya wose. Kandi Imana itubwira ngo muri ibi bintu byose biri kubaho, mwebwe nimugerageze kugaragaza kumvira iby'Imana ivuga nta kuzuyaza. Reka mbabwire, icyo nicyo bita kwizera, ni ukumvira iby'Imana yavuze nta kuzuyaza. Kubera iki? Ni uko ubu ahantu duhagaze bavandimwe banjye, ndabizi ko nawe ndi buhagaruke gatoya, ni ahantu hatwerekeza yuko turi ku musozo w'isi, dusiganye agahe gato cyane. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo nimubona ibyo bintu bibaye muzararame. Mbese ni ibiki bigiye kuba? Ni uguhatirwa kuruhuka itegeko ry'icyumweru. Ubu najya mbabwira yuko itegeko ry'icyumweru ritingijwe njye nawe tutarafata icyemezo cyo kuba mu ruhande rw'Imana. Ubundi turamuka tumaze gufata icyemezo cyo kuba mu ruhande rw'Imana, tumaze gutera umugongo iby'isi, turanze amaso yacu mu ijuru, gutabarwa kwacu ariho kuva, imitima yacu yuzuye rwose n'ibitekerezo byacu bibana na Yesu umukiza wacu. Ndagira ngo mbabwire mu itegeko ry'icyumweru ritaritangazwa, ariko rero niturangara n'undi bizatangazwa. Kandi bavandimwe, ngiye kukibabwira kuko ubu ngubu nsigaye numva ngomba kubwira abantu ukuri kose, noneho n'abahishe. Nuko bavandimwe banjye ubundi kubabwira mubone ibintu byitwa inkingo za coronavirusi zijyanye no kugura no kugurisha, biriya bintu bihuje n'itegeko ry'icyumweru, kandi mugiye kubona ko ibyo bintu birafatanye. Muzabona ukuntu ibyo bintu byose bizashoreranywa hamwe. Iyo coronavirusi ubwayo ni ikintu cyaje kije gutegura ikindi kintu cy'ingenzi kandi kigomba kugendera ku batuye isi. Nimba coronavirusi itanga amategeko muri Amerika no mu Rwanda akahagera, nasige mu Rwanda no mu Burayi akahagera, nasige no muri Aziya amategeko akagendera hamwe, kugeza ubwo isi yose imeze nk'aho iterekwa imbere ibintu bimwe icyarimwe, abantu bagahita babyakira icyarimwe. Ni ikimenyetso cy'uko iyi coronavirusi umwanya ihagazemo ni ukugira ngo dutegeke ahantu dushobora kumvira no gusohoza ibyanditswe byera. Kubera iki? Ubu nta muntu wemewe kugura no kugurisha, kandi ibyo bintu bigomba kujyana n'ikintu bita ikimenyetso cy'inyamaswa cyangwa se itegeko ry'icyumweru. Ndagira mbabwire yuko ibyo bintu birahuye kandi bigomba guhurira hamwe. Ariko mu gihe ibyo bintu tubibona, ijambo ry'Imana rihita ritubwira ngo nuko mwebwe mugira gute? Murarame, murebe mu ijuru kuko kwandi kuzaba kwenda kujya gute? Kwenda gusohora. Bavandimwe banjye, ndagira mbabwire yuko uko niko kuri, kandi abagiye bizera ubwo butumwa yahaye abantu urugero rwiza rwo kwizera iby'Imana ivuga nta kuzuyaza. Niba Nowa ayatubera urugero rwo kumvira iby'Imana ivuga nta kuzuyaza, natwe dukeneye kubyumvira nta kuzuyaza. Dukeneye guhanga amaso yacu mu ijuru, ko gutabarwa kwacu niho kuri, kandi guhanga amaso yacu mu ijuru bivuze kugira gute? Bivuze kwitegereza urahera cyane. Kandi none bivuze iki? Bivuze gutera umugongo ibyo mu isi bimwe twabonye biri kuturangaza umwanya ku wundi. Kandi nk'uko Yesu yabivuze ngo uko kwa Nowa byari bimeze, uko Sodomu n'Igomora byari bimeze, uko Abayuda muri 70 byari bimeze, natwe niko bigomba kuba bimeze. Mbega ukuntu ibyo bintu bihuye byose. Umva amagambo akurikira avuze ngo ubutunzi bwe bwose yabushoye mu kubaka inkuge. Ntabwo ubutunzi bwe yabushoye mu kuzamura inzu nziza z'ibitabarika kuko zari zihari,
ntabwo ubutunzi bwabushoye mu kubaka ibigirwamana kuko byari bihari, ntabwo ubutunzi bwabushoye mu kugura imyenda y'igitangaza, ntabwo ubutunzi bwabushoye mu bindi bintu, ahubwo ijambo ry'Imana tubwiye ngo yashoye ubutunzi bwe bwose yabushoye mu kubaka inkuge. Kubera iki? niyo yagombaga guhungiramo. Urumva ukuntu ibyo bintu bitangaje? Inkuge niyo yagombaga guhungiramo rwose, kandi niyo yagombaga gukiriramo. Niba natwe rero dukeneye kubaka imico yacu tubakiye mu guhanga amaso yacu hehe? Mu ijuru. Ubu tugomba kwitegereza uri mu ijuru kandi urahera cyane, uwo ni Yesu. Amen. Kandi akatwubaka kugira ngo tube twubakitse. Imana ishimwe cyane. Nimwumve amagambo rero. Ubwo yatangiraga kubaka ubwo bwato bunini cyane ku butaka, abantu benshi baturutse imihanda yose baje kureba icyo kintu kidasanzwe no kumva amagambo y'ukuri uwo mubwiriza yavugaga. Abantu bose barashidutse. Mwibuke yuko n'iyi minsi yacu mu gihe gitambutse abantu benshi bari bakangutse, ariko reka mbabwire ikintu gikomeye. Abantu benshi ubu bari gusubira inyuma cyane. Abantu bumvaga ubutumwa ukabona barifuza kubushyira mu bikorwa. Abantu benshi baravuga bati mva noneho rero nitubona korona isa nkaho icogoye tuzashaka uburyo twiyufura, niba ari umujyi tuwuvemo. Mushiki wacu yakoze cyane ku magambo yatwigishije, nakurikiyeho gatoya, kandi aya magambo y'ingenzi, kandi nanjye asa nkaho nagiye nkomereza muri uwo murongo. Kandi niwo mwuka w'abantu b'Imana muri iyi minsi, hari ubutumwa buheruka bugomba kubwira abantu ikintu gikomeye kandi kidasanzwe, kubera ko imyiteguro nyine ni imyiteguro. Nabwo yuko nta myaka dufite imyinshi cyane imbere yacu, dufite igihe gito cyane, kandi ibi ntabwo bisaba ngo abantu babyumve cyangwa babyemere, bisaba agenda byizera n'umutima wanjye wose, kandi ntabwo ndi kubyiza nshingiye ku marangamutima, niko ijambo ry'Imana rivuga. Rero niyo mubwire ko igihe yatangiraga kubaka iyi nkuge, abantu benshi baturutse imihanda yose bavuga bati tujye kureba ikintu cy'igitangaza, ese ubundi niki cyabaye? Abantu babitwara gutyo, ariko mu gahe gato cyane bagiye batwekera paka bose. Amagambo arakomeza atubwira ngo iki? Aratubwira ngo imihanda yose baje kureba ikintu kidasanzwe cyo kumva amagambo y'ukuri umubwiriza yavugaga. Umunsi umwe wose washyirwaga ku nkuge wageraga icyo uhamiriza abantu. Iki kibwirizwa ndabizi ko gifite ikintu kiri kuduhamiriza. Abantu benshi babanje gusa naho bakiriye ubwo butumwa bw'imiburo, ibiramambu ntibahindukiraga ngo basange Imana kandi bihane by'ukuri. Abantu benshi hari ukurubakaho ukagira ngo bemeye kwihana. Mwumvire ijambo. Abantu benshi bagakanguka ukagira ngo bemeye kwihana, ariko mu by'ukuri ntibasanga Imana ngo bihane by'ukuri. Abantu ukabona bakangutse, ariko icyo gusanga Imana, ubundi ikintu bita gusanga Imana, icyo bita kurarama tukareba mu ijuru. Kuko icyo tugomba kurarama ni uko umukiza wacu ari mu buturo bwera ahera cyane, aho Imana ishaka ko tureba kubwo kwizera tugashyikira n'umurimo wakorerwa wo kutubabarira ibyaha byacu. Niyo mpamvu Imana itubwira kuramba muri iki gihe giheruka kugira ngo duhabwe imbabazi z'ibyaha byacu, kandi Imana dushoboze gutsinda ibyo mu isi, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo kwizera kwacu niko kwanesheje iby'isi, ni ukwizera kwacu, nk'uko biri muri Yohana. Rero abantu bakoze ikosa rikomeye cyane, kandi n'uyu munsi niryo kosa riri gukorwa. Ngira ngo muri kuribona. Iri kosa rivuga ngo abantu benshi babanje gusa nabo bakiriye ubwo butumwa. Abantu benshi bari gusa nkaho bari kwakira ubutumwa, sibyo? Ukabona ko abantu bashaka kubwumva ahantu hatandukanye, ukabona ko abantu bashaka gukurikira rwose, bashaka gukiza ubugingo bwabo. Ariko hari ikosa abantu bari gukora, baravuze ngo ibiramambu ntibaragahindukira ngo basange Imana kandi bihane by'ukuri. Ntibaragahindukira ngo basange Imana kandi bihane by'ukuri. Abantu bari kubyumva, ariko guhindukira bagasanga Imana by'ukuri cyo ntabwo kiri gukorwa. Ntibashaka kureka ibyaha byabo. Iryo jambo rirakomeye. Mu bihe byabanjirije kuza k'umwuzure, abantu barageragejwe maze bananirwa kwihanganira icyo kigeragezo. Abantu barageragejwe ariko bananirwa kwihanganira icyo kigeragezo. Bamaze gutsindwa bitewe no kutizera kwabo, bisubira mu nzira zabo za mbere maze bahinyurwa ubutumwa bwiza. Bamwe baranyuzwe ndetse bajyaga kwemera uko kubura, ariko harimo benshi babwamaganye ndetse babuhindura urw'amenyo, sibyo? Kuko bari bayobowe n'umwuka umwe, bituma nabo baba nk'abandi. Babandi nabo nyuma basubiye inyuma bajya kukoba nk'uko abandi bakobanaga.
banga irarika ry'imbabazi maze bidatinze baba bamwe mu bari ku ruhembe rw'abakobanyi kurusha abandi. Ubu igihe abantu batazemera ubutumwa barigeze babwumva bukabaryohera bakumva barashaka ikintu kimeze nko gushaka kubugenderamo, ariko nibasanga Imana ngo bihane nibo bazaba bakobanyi kurusha abandi. Ubu mwitege abantu bitwa Abadivantisiti umunsi wa karindwi nibo bantu ba mbere bazaba babi kurusha abandi bantu bo mu yandi madini bose. Reka ikintu nkibabwije ukuri, nimba umuntu yarabaye mu itorero ry'Abadivantisiti umunsi wa karindwi akamenya ukuri, ni kumuhindure niwe uzaba ari mubi kurusha abandi bantu bose, niwe uzaba ari mubi kurusha abandi bantu bose. Kuko nta bundi haruguru bavuze ngo ukireka nsubire ruguru gatoya aho bavuze ngo yego kamera ngo banga irarika ry'Imana ry'imbabazi maze bidatinze baba bamwe mu bari ku ruhembe rw'abakobanyi kurusha abandi. Kuko nta bantu basaya mu byaha cyane ngo bamere nk'ababanza kubona umucyo nyamara ntibashake kwemezwa n'umwuka w'Imana. Abo bantu nibo baba babi cyane. Bavandimwe banjye, ndabasaba cyane ko twakwemera kumvira ijwi ry'Imana riva mu byanditswe byera, ijwi ry'Imana Imana itubwira buri munsi, kugira ngo tugendere mu mucyo w'ijambo ry'Imana kandi tugendere mu buntu bw'Imana cyane. Rero igihe bari barahawe cyo kuzuma cyendaga kurangira, no yakurikijeho amabwiriza yahawe n'Imana akiranutse, inkuge yari yaruzuye nk'uko Uwiteka yarategetse, kandi yari ihunitsemo ibyo kurya bizatunga abantu b'inyamaswa. Nuko umugaragu w'Imana arongera areka abantu inshuro ya nyuma, afite agahinda katavugwa, yabingingiye gushaka ubuhungiro bukiboneka. Niko abantu b'Imana bagomba kongera kwinginga abantu uyu munsi kugira ngo bashake ubuhungiro bugira gute bikiboneka. Abantu babanje kubona imirimo y'intoki zabo ishiraho. Nimwumvire ijambo ukuntu ritangaje. Ndibaza ko namwe muri gusoma aya magambo. Ngo abantu babanje kubona imirimo y'intoki zabo ishiraho. Imirimo y'intoki zabo bagombaga kuba barahunze mbere, bagahanga amaso kubaka inkuge kandi bakayikiriramo. Ibintu byababujije kwitegura, nibyo bintu bya mbere babanje kubura. Amagambo aratangaje cyane. Abantu babanje kubona imirimo y'intoki zabo ishiraho, inyubako zabo zari zirimbishijwe cyane, imirima yabo y'inzabibu yari myiza cyane, imirima bari barubakiyemo ibigirwamana byabo birimburwa n'imirabyo iturutse mu ijuru. Ibicano batambiragaho abantu byarasenywe, maze abasenga ibyo bigirwamana bahindisha umushyitsi n'imbaraga y'Imana ihoraho, kugira ngo bamenye ko uburi bwo gusenga ibigirwamana aribyo byatumye barimbuka. Ibintu bananiwe gutera umugongo ngo bubakire inkuge bahungiraho nibyo byabanje kurimbuka mbere. Kandi bavandimwe banjye, niko ibyo bintu biteye no muri iyi minsi, nk'uko aya magambo n'ubundi abivuga ngo kandi nk'uko byari biri mu minsi ya Nowa, niko no kuza k'Umwana w'umuntu bizagira gute bizaba. Bararyaga, baranywaga, barongoraga, barashingiraga, bageze umunsi Nowa yinjiriye mu nkuge, umwuzure uraza ubarimbura bose kuko bari bibereye muri ibyo bintu. Ibintu bitari kurya no kunywa ni ibintu nabyo biteye ubwoba muri iki gihe giheruka. None se kubera iki ijambo ry'Imana ritubwira ko tugomba kurarama? Nuko hari ibintu bidasanzwe, kandi nuko hari ibintu gitegura kwitegura. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo mu Bakolosayi igice cya 3 umurongo wa 5, nuko niba mwazanywe na Kristo mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Mujye muza umutima wanyu ku biri hejuru atari ku biri mu isi. Mbese mwumva amagambo ukuntu atangaje? Kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba buhishanywe na Kristo mu Mana. Kandi ko Kristo ari ubugingo bwacu azerekanwa, namwe muzahera ko mwerekanwa nawe muri mu bwiza. Nuko noneho rero mwica ingeso z'iby'isi. Nimwumve ko Imana ishaka ko dutera umugongo iki iby'isi tukarama tukareba mu ijuru. Nuko none mwica ingeso z'iby'isi, gusambana no gukora ibiteye isoni, no kurigira, no kurarikira n'imyifurize yose, no gusenga ibigirwamana. Ibyo nibyo bizanira umujinya w'Imana abatumvira. Ibintu bya hano byo muri ubu buzima. Kandi
namwe mwabigenderagamo kera ubwo mwahoraga muri byo. Niba ari umuntu ugihora muri byo, ndamurarikira kugira gute kurarama akareba mu ijuru ko gutabarwa kwacu niho kuva. Kandi nibuka amagambo y'undi twarimo twiga muri Luka igice cya 21 igihe ijambo ry'Imana ryatubwira ngo nimubona ibyo bibaye muzabe murebe mu ijuru ko gucungwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora. Niyo magambo y'undi dusoma mu murongo wa 34 kugeza ku murongo wa 36 muri iki gice cya 21 cya Luka. Handitswe avuga ngo ariko mwirinde imitima yanyu yo kwemererwa n'imbuto no gusinda amaganya y'isi, uwo munsi ukazabatungura. Murumva yuko ibintu byo muri iyi si, ibintu turimo uyu munsi biri muri bimwe bizatuma tutitegura ubwami bw'Imana kandi tukazajya gute tukazatungurwa. Kuko uzatungura abantu bose bari mu isi yose umeze nk'umutego. Uyu munsi ugiye gutungurana. Reka mbabwire, abantu bagiye gutungurwa. Abantu bagiye gutungurwa. Abantu none bavuga bati reka da coronavirus yizashira abantu twongere dusuye muri gahunda. Reka da bibabwije ukuri ntabwo ariko bizagenda. Umwitegura itegeko ry'icyumweru. Kandi nyuma y'itegeko ry'icyumweru ijambo ry'Imana tubwira ko azabaho ibyago 7, sibyo? Kandi nyuma y'ibyago 7 Yesu aza hehe ku isi gutwara abantu be ngo bajyane mu bukwe. Kandi ijambo ry'Imana tubwira ngo hahirwa abatera ubukwe bw'umwana w'intama. Bavandimwe banje, ndabahendahendera ku Mana kugira ngo menye yuko hano dusohoye hateye ubwoba. Ubu turi mu byahisho igice cya 13 kuri ku murongo wa 16 aho ijambo ry'Imana ritubwiye ko hatazagira uwemererwa kugura cyangwa kugurisha keretse afite ikimenyetso cy'inyamaswa cyangwa izina ryayo cyangwa umubare wayo. Kandi ikimenyetso cyayo n'izina ryayo n'umubare wayo ntabwo bigomba gusigana. Murabona rero ko turi mu gihe cyo kugura no kugurisha, kuko ijambo ry'Imana ritubwira yuko umuntu azikingiza muri ubu buryo ntabwo ari nazaba adafite uburenganzira. Bivuze gusohora kw'iki kubyanditswe byera. Kandi ikintu byamite nibonamo ikintu bitaguza icyumweru n'ibi bintu byitwa iki, byitwa inkingo ndetse na coronavirus by'umwihariko. Imihindagurikire y'ikirere, coronavirus, ibyo bintu byose murabyibuka yuko mbere ko iki gihe tukigeramo cya coronavirus mwibuka inkubiri yari ihari yitwa kurengera ibidukikije. Murayibuka cyane, yari inkubiri idasanzwe. Kandi iyo nkubiri yari yo gushyiraho itegeko ryo kuruhuka umunsi umwe. Ariko ntabwo no gushobora abantu gushyira kuruhuka ku munsi umwe nta murongo baragira. Coronavirus yagombaga kubaho kugira ngo abantu bagire umurongo n'imyumvire imwe ku isi yose. Ubwami bwa kane ubuhanga cyane mu gutegura ibintu neza. Nta kweshya na guto kugira. Roma ikora ibintu byayo ku murongo akantu ku kandi. Hagomba kubanza kuboneka ikintu gishyira abantu ku murongo. Mwibuke ko ibintu biri kuriramo ikintu bita itegeko ry'icyumweru ndetse no kugura no kugurisha. Kandi ijambo ry'Imana ryatubwira ngo nimubona ibyo bintu bibaye muzararame. Kandi ijambo ry'Imana rikahita ritubwira ngo ariko mwirinde imitima yo kwemererwa n'imbuto no gusinda amaganya y'isi, uwo munsi ukazabatungura. Gusinda amaganya y'isi n'uwo munsi ukadutungura nuko hari ibintu byo ku isi tugomba kwerekezaho ibitekerezo byacu, byarangiza ibyo bintu bikadutwara bigasoza tutiteguye. Uwo munsi ukagira gute ukadutungura. None ijambo ry'Imana rikahita ritubwira ngo iki rero, nimubona ibyo bintu bibaye mwebweho nimuzajye mukubika imitwe yanyu mu by'isi, ahubwo noneho kizaba ari igihe cyo kujya gute cyo kurarama. Amen. Murongo wa 36 turavuga ngo nuko rero mujye muba maso musenga iminsi yose. Kubera iki tugomba kuba maso kandi tugasenga? Nuko kuba maso no gusenga niwo murongo Imana ishobora kutwerekezamo tugatuma tureba mu ijuru kandi kurama kwacu kujya gute kugashoboka. Kugira ngo mubone uko murokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara imbere y'iki y'umwana w'umuntu. Biratangaje rero cyane kandi ijambo ry'Imana ni gitangaza. Amagambo ari muri Luka igice cya 15 arababwira ati mwitonde kandi mwirinde kwifuza kose, kuko ubugingo bw'umuntu butava mu bwinshi bw'ibintu. Ubwinshi bw'ibintu byacu ntabwo ari tuvana ubugingo, sibyo? Mugere ibintu biri gusohora gutya bavandimwe, nababwiye ngo butwerekeje cyane ku itegeko ry'icyumweru kandi ku bantu b'Imana nicyo gihe cyacu cya nyuma. Ariko iki gihe kigomba kuba kandi gahe gatoya karimo kurenganywa no guhamiriza imbere y'inkiko, no guhamiriza imbere y'abacamanza n'abantu batizera, kugira ngo bamenye ubutumwa bwiza, imbabazi z'Imana mu ijuru zirangire ku banyamahanga cyangwa se abatari mu bwoko bw'Imana. Hanyuma ibyago 7 bibeho Yesu atunga ku bicu byo mu ijuru. Kandi yambabwire ngo iki gihe kigomba kuba kigufi. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo iyo minsi igomba kugabanywa. Iki gihe cy'amahoro kigomba kuba kigufi cyane. Aya magambo arakomeye cyane ari muri Timoteyo igice mu rwa 2 rwa Timoteyo igice cya 3 mu wa 1 kugeza mu wa 5. Nibuke yuko ijambo ry'Imana ngo menye ko mu isi y'imperuka zaza ibihe birushya, ko abantu bazabikunda bakunda imiya birarira bibona batukana. Abo ni abantu nyine.
n'igihe abantu birahira, n'igihe umuntu avuga ati nanjye ngomba kwerekana ko mfite amafaranga ndubaka na etaje nk'iya runaka, n'igihe nyine abantu bameze nk'aho bari mu isiganwa bari gushaka amafaranga kugira ngo bagire ukuntu bagaragara. Ariko uko kuntu bameze n'ijwi ry'Imana riri kuvuga rivuga ngo ariko wowe mwana wanjye hanga amaso yawe hehe n'ijuru. Ijambo ry'Imana riratangaje cyane. Aya magambo aratubwira ngo iki ari mu byaduka byo mu minsi imperuka, ingingo ya 15 n'iya 16 n'iya 17 haranditse ngo bakagombye kumenya ibintu bizaduka mbere y'uko iherezo ry'amateka y'isi yacu rigera. Ibyo bintu birarebana n'umunezero wacu w'iteka, kandi abigisha kimwe n'abanyeshuri bakagombye kubyitaho. Bikumva aya magambo, hari ibintu bigomba kubaho byaduka mbere y'uko iherezo ry'amateka y'isi yacu rigira gute rigeraho, kandi turi kubibona. Mbese birahari cyangwa ntabwo bihari? Abavandimwe banjye, ibi bintu birahari cyangwa nta bihari? Mbese hari ibintu biri kwaduka. Ijambo ry'Imana ngo bakagombye kumenya ibintu bizabaho mbere y'uko iherezo ry'amateka y'isi yacu rigera. Ibyo bintu birebana n'umunezero wacu w'iteka, kandi abigisha kimwe n'abanyeshuri bakagombye kubyitaho. Mbese ntitugomba kubyitaho cyane rwose. Nimba ibintu bigaragara yuko rwose iherezo ryacu rigeze, nimba ibintu bigaragara yuko rwose umwami wacu agiye kugaruka, nimba ijambo ry'Imana ibyo byatubwiye bisohoye tubireba, iri jambo ry'Imana ryatubwiye ngo twubure amaso yacu turebe mu ijuru ko gutabaruka kwacu niho bugiye gute niho kuva. Igihano cya 16 twakagombye kwiga ibimenyetso bikomeye biranga ibihe turimo. Abishyira munsi y'ubugenzuzi bw'Imana kugira ngo babarwe kandi batwarwe nayo, mwumvire ijambo, bazasobanukirwa n'uruhererekane rw'ibimenyetso bifite gahunda ihoraho yateganije ikanategeka uko bizakurikira. Ibintu tugomba kubimenya cyane. None ubwo Imana yatubwira gukora iki? Nimwumve aya magambo ari mu gihamya cya 16 mu byaduka byo mu minsi y'imperuka. Mbega ukuntu Imana yacu ari nziza, bavandimwe banjye. Sinzi nimba muri kumva aya magambo turi kwiga. Mbega ukuntu Imana itura, mbega ahantu duhagaze. Ubu duhagaze ahantu nta gukekeranya na gute dufite rwose, nta gukekeranya na gute dufite. Gusa imibare imeze nk'iya Enoke ya Nowa twasomye, yatubwira ngo imibereho ye nayo yahamyaga yuko ibyo yabwirizaga byizeraga, ngo kugeza ugambanye amaso ku byo abantu bari bariho byo mu gihe cyabo cyo kwishimisha no kunezerwa, n'ubutunzi bwo kugira ngo amushore mu kwishimisha no kunezezwa no kwambara no kurya no kubakira imiryango ye cyangwa kuyigusha neza, ahubwo yerekeje ubutunzi bwe he ukubaka inkuge kugira ngo azayihungiremo. Ubu natwe ubutunzi bwacu tugomba kubyerekeza mu ijuru, imitima neza yacu igahanga hehe mu ijuru. Mwumve amagambo kigihamye. Ubusambo no kutinda nibyo ntandero kwangirika gukomeye k'ubwenge muri iyi si yacu. Satani arabizi kandi ntahwema gushukashuka abagabo n'abagore kugira ngo bemere guterwa n'ipfa ry'ibyo bakunda, batitaye ku butaraga ndetse no ku buzima. Batitaye ku butaraga ndetse no ku buzima. Kurya, kunywa no kwambara byahindutse intego yo kubaho y'abatuye isi. Ibimeze bityo nibyo byariho mbere y'umwuzure, kandi iyo mibereho yo gusesagura ni kimwe mu bihamya bimenyekanisha ko iherezo ry'amateka y'isi ryegereje. Amagambo aratangaje cyane, niho tugeze rwose. None ijambo ry'Imana ratubwira ngo iki mu gihe bigaragara yuko tugeze ahantu nk'aha ngaha. Uwiteka kumvira ku munsi w'amakuba no kuw'ibyago, izina ry'Imana Yakobo rigushyire hejuru, ikohereze gutabarwa kuva heraho urusengero, iguha imbaraga ziva i Siyoni. Dukeneye imbaraga ziva hehe? I Siyoni. Kandi gutabarwa kwacu kuri hehe? Kuri ahera hahe ho mu rusengero. Ni hehe? Ni mu ijuru. Gutabarwa kwacu rero niho kuva. Yibuka amaturo yawe yose, yemere igitambo cyawe cyokeje, iguhe icyo umutima wawe ushaka. None ikibazo bavandimwe banjye, imitima yacu irashaka iki? Ashaka kubaka inkuge tuzahungiramo? Imitima yacu yashaka kureba mu ijuru aho gutabarwa kwacu kuva? None ijambo ry'Imana rivuga ngo iki rero? Iguhe icyo umutima wawe ushaka, isoze inama zawe zose, tuzaririmbishwa impundu n'agakiza kawe, kandi kubw'izina ry'Imana yacu tuzerekana amabendera yacu. Uwiteka azasohoza ibyo
Uwiteka azasohoza ibyo usaba byose. None menye yuko Uwiteka akiza uwo yasize, azamusubiza ari mu ijuru rye ryera, azamusubirisha imbaraga zikiza z'ukuboko kwe kw'iburyo. Bamwe biringira amagare, abandi biringira amafarashi, ariko twebweho tuzavuga izina ry'Uwiteka Imana yacu. Barunamye baragwa, ariko twebwe turahagurutse turema. Amen. Mbese ubu si igihe cyo kuvuga tukema koko? Mbese ubu ni igihe cyo kwinjira amagare? Oya rwose. Ubu ntabwo ari igihe cyo kwiringira amakonti dufite, ntabwo ari igihe cyo kwiringira amazu dufite, ntabwo ari igihe cyo kwiringira amashuri turi kwiga n'abayize, ntabwo ari igihe cyo kwiringira kutubona twambaye neza dusa neza. Iri jambo riratubwiye ngo, mwibuke ko amagambo ari muri Zaburi ya 20 umurongo wa 1 kugeza ku murongo wa 9. Amagambo atubwiye ngo, none menye yuko Uwiteka akiza uwo yasize, azamusubiza ari mu ijuru rye ryera, azamushubirisha imbaraga zikiza z'ukuboko kwe kw'iburyo. Bamwe biringira amagare, abandi biringira amafarashi, ariko twebwe tuzavuga izina ry'Uwiteka Imana yacu. Barunamye bamwe baragwa, ariko twebweho turahagurutse turema. Reka mbabwire bavandimwe banjye, ntago wenda mfite imvugo nakoresha ngo nyibabwire, ariko ubwoko bw'Imana bugiye kugaragara. Oya, Imana izemera ko ikinyoma kibaho kugira ngo ubwoko bw'Imana bugaragare, kandi Imana ibutandukanye n'isi. Oya, Imana izadutereka ahantu ku buryo abantu bose bazamenya abo bantu bitwa abatunzi bo kwizera. Apana abatunzi bo mu by'ubuzima, abatunzi bo kwizera. Imana izadutereka aho hantu, kandi aho hantu nituhagera Imana izihesha icyubahiro. Ntabwo Imana izadutererana, ndababwiza ukuri, ntabwo Imana izadutererana. Biratangaje cyane. Zaburi 121 umurongo wa 2 n'uwa 2, amagambo aravuga ngo iki? Ndubura amaso yanjye ku misozi, gutabarwa kwanjye kuzava he? Gutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Gutabarwa kwacu kuri mu ijuru rwose. Mbega ukuntu rero dukwiye guhanga ibitekerezo byacu, mbega ukuntu rero dukwiye kuburira amaso tugatera igisi umugongo. Bavandimwe banjye, mbega mbabwire ko ibintu byose Imana yagiye ivuga mu gihe cyatambutse bihuye n'igihe turimo. Imana yatubwira kubitera umugongo. Ntabwo ari uko tutagiye kurya, ntabwo ari uko tutagomba kunywa, ntabwo ari uko tutagomba kwambara, ariko ntabwo Imana itubwira kurya binyuranye n'amategeko y'Imana, ntabwo Imana itubwira gusesagura, ntabwo Imana itubwira kwambara bidasanzwe duteganya ibihe by'imyaka izaza. Imana iratubwira gukora buri kintu cyose duhuje n'ubushake bw'Imana, kandi dukora nk'uko Imana igize gute ishaka. Zaburi 121 umurongo wa 8, gutabarwa kwacu kubonerwa mu izina ry'Uwiteka waremye ijuru n'isi. Gutabarwa kwacu ni ukuri bavandimwe, kwekereje igihe cy'akaga. None ubwo butumwa bwatoranyije umugabane wa 2, paji 298 mu gika cya 2 haratubwira ngo igikenewe muri iki gihe turimo cy'akaga ni ugusenga tumaramaje. Amen. Eka nta muntu ushobora gusenga amaramaje afite imishinga y'imyaka 50 yishyuzwa, abazwa nka miliyoni 2 ku kwezi agomba kwishyura. Uwo muntu ntabwo ashobora gusenga amaramaje. Oya rwose, twabahangayitse. Niyo mpamvu ubu n'abantu bafite umwenda yabo n'uw'abandi barahamagaza gushaka uburyo bawishyura bashyizeho umwete bigishoboka. Tugomba kwitanda kugeza ubwo wenda wakwemera ugasigara mu nzu y'icyumba na saro, ariko ukabushima Imana yuko ubutunzi bwawe buri mu ijuru, yiko umutima n'ibitekerezo byawe ntabwo bikiri mu isi rwose. Uzi yuko isi igihe cyawe cyasoje, kandi ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo abitaga ku butumwa bw'igihe cyose cyagiye Imana yagiye itanga igihe ubutumwa mu gihe kigendanye n'igihe abantu babaga bagezemo, ngo ababwitayeho bose bararokotse. Sibyo amagambo twasomye. Amagambo aratubwiye mu kirero gusenga kwizera no kwishingikiriza ku Mana, niko titire yitwa mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe. Handitswe ngo igikeneye muri iki gihe turimo cy'akaga ni ugusenga tumaramaje. Ariko namwe amagambo muri kuyasoma, muri kuyabona aya magambo. Yego, Imana ibaha umugisha. Ndagira ngo nyasome namwe muyasome. Igikeneye muri iki gihe turimo cy'akaga ni ugusenga tumaramaje, bivanze no kwizera nyakuri no kwishingikiriza ku Mana. Igihe Satani abundikiza ubwoko bw'Imana umwijima we,
ni mucyo buri muntu wese azirikane ko Imana yishimira kumva gusenga k'ubwoko bwayo, kubera ko ikibi cyiganje gisaba ko habaho gusenga kumaramaje. Ikibi kiriganje birasaba ko habaho gusenga kumaramaje, kandi Imana yasezeranye ko izahorera intore zawo ziyitakira ku manywa na nijoro, ntabwo izazirangara. Ubutumwa bwatoranyijwe n'ubundi paji ikurikiraho 299. Ubu ni igihe abantu b'indahemuka kandi b'abanyakuri bagomba guhaguruka bakarabagirana, kubera ko ikuzo ry'Imana ribarasiye. Ubu ntabwo ari igihe cyo guhisha amabara yabo, nta gihe cyo guhinduka abagambanyi. Urugamba rurakaze, nta gihe cyo kurambika hasi intwaro zacu z'urugamba. Abarinzi bo ku nkike z'Isiyoni bagomba kuba maso. Ndashima cyane ko muri iki gihe dushobora gukura intekerezo zacu ku ngwane zituzengurutse, mwumve amagambo, ndetse no ku kurenganywa kugiye kuba ku bwoko bw'Imana, maze tukareba hejuru mu ijuru ry'umucyo n'ubushobozi. Amen. Aya magambo bikasubiyemo kuri iki gihamya, aravuze ngo ndashima cyane ko muri iki gihe dushobora gukura intekerezo zacu ku ngwane zituzengurutse, kandi zirahari, sibyo? Zituzengurutse, ndetse no kukurenganywa kugiye kuba ku bwoko bw'Imana. Ntabwo Imana ishaka ko dushyira intekerezo zacu ku ngwane zituzengurutse, sibyo? Ndetse no kukurenganywa kugiye kutubaho. Ndagira ngo byumve neza. Ndashima cyane ko muri iki gihe dushobora gukura intekerezo zacu ku ngwane zituzengurutse, ndetse no kukurenganywa kugiye kuba ku bwoko bw'Imana, maze tukareba hejuru mu ijuru ry'umucyo n'ubushobozi. Nitujya mu ruhande rw'Imana, urwa Kristo n'abamarayika bo mu ijuru, ingabo ngari ishobora byose zadutwikira. Imana ikomeye ya Isiraheli niyo mufasha wacu. Bityo rero ntidukwiriye gutinya abakora ku bwoko bw'Imana baba bakoze mu ijisho ryayo. Mbese biroroshye? Ni ibintu byiza n'umutima wanjye wose ko Imana uba ari bwo igiye gukora, kandi Imana igiye gutereka ubwoko bwayo ahantu bushobora kugaragara bukaboneka. Abo babonaga nk'isuzugurwa bakabona Imana ibatabara kandi bahagazeho. Ariko mu bintu tuzengurutse byose, n'uko kurenganywa kugiye kutugeraho, reka mbabwire, ibi ari byo biganiro byanyu. Ibi turi kubyigira gusa ngo tumenye umwanya duhagazemo, turebe uburyo tugomba kuhanga amaso yacu mu ijuru, hanyuma ibyo mwisi tubitere umugongo. Ni ibintu turi kubyiga. Uri ntabwo natindisha ibitekerezo byanjye ku kurenganywa kugiye kubaho. Ntabwo natindisha ibitekerezo byacu ku bituzengurutse bitugoye. Ndifuza ngo ibitekerezo byanyu bihange amaso yanyu mu ijuru, ko gutabaruka kwacu niho kuva, nk'uko twasomye muri Zaburi. Gihamya kirakurikira cya kintu kiri imbere gato, paje 296, igika cya 3. Ubutumwa bwatoranijwe, haranditse ngo ni muke kugira umuntu n'umwe wizera ukuri uceceka. Ubu nta muntu n'umwe ukwiye gutagira icyo yitaho, nta muntu n'umwe. Muri iryo jambo, nta muntu n'umwe ukwiye, nta muntu n'umwe icyambere wizera ukuri ukwiye guceceka. Oya, ni muceceke rwose. Kabiri, ubu nta muntu n'umwe ukwiye kutagira icyo yitaho. Ubu ni igihe cyo kugira icyo umuntu yitaho. Nabwiye ngo niba n'umuntu ufite umwenda w'abandi, niba ari umuntu ufite umwenda w'umuntu, niyicirane na mugenzi, asubize ibyo yibye, cyangwa asubize iby'abandi, cyangwa asubize ibyo bamutije, cyangwa se mbega buri muntu wese nige gusubiza mu mwanya. Oya, utagira icyo umuntu yitaho. Umuntu wese agomba kugira ikintu umuntu yitaho. Reka abantu bose berekeze amasengesho yabo ku ntebe y'ubuntu. Hamwe nababwiye yuko tugomba kurarama tukareba mu ijuru. Wese tugomba kuhareba, nuko umukiza wacu ari hano kandi ari guhongera ibyaha byacu, kugira ngo bibabarire mbere yuko agira gute, mbere yuko ahaguruka ku ntebe y'imbabazi. Nababwiye ngo dutegerejwe n'itegeko ry'icyumweru, kandi riri bugufi cyane. Ndababwiza ukuri, riri hafi cyane. Ibintu byitwa kugura no kugurisha bizanwe n'urukingo, ntabwo ari urukingo rugenderewe, ntabwo ibyo kugura no ubundi agomba gusohora. Amagambo y'Imana agomba gusohora, agomba gusohora neza cyane. Kugura no kugurisha byaravuzwe ngo kugira ngo atagira umuntu wemererwa kugura cyangwa kugurisha, keretse afite iki, izina ryayo, umubare wayo n'ikimenyetso cyayo. Rero Imana dusaba guhanga amaso yacu mu ijuru. Nimucye kugira umuntu umwe wizera ukuri uceceka. Ubu nta muntu n'umwe ukwiye kutagira icyo yitaho. Reka abantu bose berekeza amasengesho yabo ku ntebe y'ubuntu, basaba gusorezwa isezerano ngo icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye nzagira gute. Muri gusoma?
wenda ari mu myandikire niba mudashaka kumvugisha ntacyo bitwaye. yego turi gusoma. handitswe mu kirere ngarukiraho nari ngarukije ndashaka ko tujyana. ni mucyo yo kugira umuntu umwe wizera ukuri uceceka. ubu nta muntu umwe ukwiye kutagira icyo yitaho. reka abantu bose berekeza amasengesho yabo ku ntebe y'ubuntu basaba gusoreza isezerano ngo icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye nzagira gute? nzagikora. ntagikora. Imana ishimwe cyane. niba Imana yuko ize nitwerekeza ibitekerezo byacu tugira ikintu dusaba Imana mu ijuru tukayihangaho amaso yatubwiye ngo izabikora. ubu ni igihe cy'akaga. iri jambo niko rivuga. niba iki gihugu cyacu umudendezo kiri gutegura kwirengagiza ihame ryose ryo mu itegeko nshinga ryacu, niyo mbabwire ko muri Amerika bazirengagiza ikintu bita umudendezo baharaniye imyaka myinshi kandi mugiye kubibona. kandi agapfukamunwa icyambere, agapfukamunwa kabanje kuza kuwuvanaho byo kuvuga ngo ufite umudendezo ngo urashaka guhumeka niba warwara nta kibazo. oya, ugomba kuvanwaho. kandi umudendezo numara kuvanwaho bizaba bivuze ngo ibintu byose byiza gute bivanyweho. byo kuvuga ngo urasenga ngo uyu munsi uyu n'uyu reka da bizavanwaho. ubu ni igihe cy'akaga. niba igihugu kirata umudendezo kiri gutegura kwirengagiza amahame ihame ryose ryo mu itegeko nshinga ryacu, kigatuma amategeko teka asimbura umudendezo w'iyobokamana, kandi kigatiza umurindi ubushukanyi n'ubuyobe bw'ubupapa. ubwoko bw'Imana bukeneye kubwira ibyifuzo byabwo ishobora byose bufite kwizera. amen. Imana iri kutubwira ko tugomba kwerekezaho amasengesho yacu cyane rwose. urumva ko Imana iduhendahenda. Imana iratangaje. mu gihe ibyo bintu bibaye ntabwo Imana itubwira ngo oya ngo sinshaka ko mundeba. oya, Imana ashaka ko twisha muri Yesu. ntabwo yakamaga muri bo yabasomera. aramuvuze ngo ubwoko bw'Imana bukeneye kubwira ibyifuzo byabwo ishobora byose bufite kwizera. mu masezerano atanzwe n'Imana harimo guhumurizwa kose kugenewe abayiringira. amen. harimo kwiringira, harimo amasezerano yagenewe abayiringira. ntabwo kwitega ko umuntu ku giti cye azagira akaga bikwiriye gutera umubabaro no gucika intege, ahubwo bikwiriye gukangura imbaraga n'ibyiringiro by'ubwoko bw'Imana. urumva ahantu turi? niba ari akaga kadutegereje ntabwo aricyo gihe cyo guhunikira, ntabwo aricyo gihe cyo gucika intege, ntabwo aricyo gihe cyo kubika umutwe tukarira tukabogoza amarira, ahubwo ni igihe cy'ibyishimo n'amahoro ku bantu b'Imana, ku gutabarwa kwabo kwenda kugerwaho. ntabwo kwitega ko umuntu ku giti cye azagira akaga bikwiriye gutera umubabaro no gucika intege, ahubwo bikwiriye gukangura imbaraga z'ibyiringiro by'ubwoko bw'Imana, kubera ko igihe cy'akaga kuri bo, kubera ko igihe cy'akaga kabo ari cyo gihe Imana irushaho kubagaragariza imbaraga zayo. amen. ishimwe cyane. ku ni ukuri kw'Imana. amagambo ari mu Baheburayo aranezeza cyane. Imana igiye kuzigaragaza rwose pe. 18 kugeza ku 19 Abaheburayo 6:6. ibyo byiringiro tubifite nk'igitsi ku mutima gikomeye kandi gishikamye kinjira hirya y'umwenda ukingiriza ahera cyane. bifite ibyiringiro byo kwinjira hirya y'umwenda ukingiriza. kubera iki? nuko muri 31 umwenda yagize gute? watabutsemo kabiri urakingura, hanyuma abantu bose bahabwa uburenganzira bwo kwigira hehe? imbere y'Imana. kandi igihe tubona ako kaga tukagezemo, ubu ni igihe cyo kuzamura amasengesho yacu mu ijuru, kandi ntabwo ari igihe cyo kubika imitwe yacu tubabaye tubogoza, ahubwo ni igihe cyo kureba mu ijuru ry'umucyo n'iki n'ubushobozi. ibyo byiringiro rero tubifite nk'igitsi ku mutima gikomeye kandi gishikamye kinjira hirya y'umwenda ukingiriza ahera cyane, aho Yesu yatwinjiriye atubanjirije amaze guhinduka umutambyi mukuru iteka ryose mu buryo bwa Melikisedeki. bavandimwe banjye, kugira ngo mbabwire yuko Yesu arahera cyane, kandi yatubwiye ngo mwana wanjye mu mutima wawe, kandi akubwira ngo gutabarwa kwacu kuzava he? kuzava hera cyane, kuzava mu rusengero. kandi urwo rusengero rwo rurimo iki? niyo magambo tugiye gusoma n'ubundi ari mu Byahishuwe igice cya 10:19. urusengero rw'Imana rwo mu ijuru rakingurwa, mu rusengero rwaho habonekamo isanduku y'isezerano ryayo,
habamo n'imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba n'igishyitsi n'ubura rwinshi. aho ni umutambyi wacu ari, niho dukwiriye kurarama tugatura. aho niho dukwiriye guhanga amaso kumva kwacu ukwenda gusohora. amagambo ari kuri paji ya 94 mu mugabane wa 2 n'ubundi butumwa bwatoranijwe, igika cya kabiri avuga ngo uwo mutwaro ukomeye wa buri muntu wese ubu ngubu muwumve neza, ntabwo ari imyenda dukeneye, ntabwo ari ukongera imyenda ku yindi, ntabwo ari ukongera amarangi mu nzu, ntabwo ari ukuzamura inyubako itari yaruzuye neza, ntabwo ari ukujya kurambagiza utegereza ko mu myaka 10 Yesu amubwira ngo azaza nyuma y'imyaka 10, ntabwo ari ukubaka inzu cyangwa gufata umwenda w'uvuga ati Yesu mu myaka 20 wihanganye uzaza nyuma yaho. ahubwo umutwaro wacu ukwiye kuba uyu nguyu ngiye kubasomera mu butumwa bwatoranijwe. amagambo avuga ngo umutwaro ukomeye wa buri muntu wese wari ukwiye kuba uyu ngo mbese umutima wanjye wagizwe mushya. mbega umutwaro twowe kuba dufite bavani wanjye icyambu kumva amagambo umutwaro wacu, umutwaro ukomeye wa buri muntu wese wari ukwiye kuba uyu ngo mbese umutima wanjye wagizwe mushya. mbese ubugingo bwanjye bwarahinduwe, mbese kubwo kwizera Kristo ibyaha byanjye byarababariwe, mbese navutse ubwa kabiri, mbese muje n'irarika rivuga riti mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. mbese waba uha ibintu byose agaciro ariko ugatakaza ibyiza byo kumenya Kristo Yesu? mbese wumva ko kwizera ijambo ryose riva mu kanwa k'Imana ari inshingano yawe? Imana dufashe cyane. mu gihe twerekera ku musozo, ndasaba cyane kugira ngo rwose umutwaro wacu uyu nguyu niwo wonyine Imana ashaka ko twikora, nta wundi. kuri uyu mutwaro nituwugira tuzahanga amaso yacu mu ijuru, kandi gutaro wacu niho kuzava. twabonye ko Imana dusezanyije ko izatsinda rwose. ukoze ku bwoko bw'Imana abakoze mu mboni z'ijisho ry'Imana. kudukoraho ni gukora mu mboni y'ijisho ry'Imana. ubundi kubera ko Satani arwanya Imana kandi atayishobora, ubashaka kurwanya abantu b'Imana. mu gihe twugarijwe n'akaga gasoza, nimureke duhanga amaso yacu mu ijuru, twihane icyaha cyose. kandi twabonye ko dukwiye kugira iyo myiteguro dutunganya inkuge tuzahungiramo. ijambo ry'Imana ryabwiwe Nowa kubaza inkuge, arangije atangaho ubushobozi bwe bwose kugira ngo iyo nkuge ibazwe. ubu ni igihe cyo gutera umusumari tubwira abantu ko Kristo agiye kuza kandi ko bakwiye guhanga amaso yabo mu ijuru, kuko utaro kwacu niho ugize ute, niho kuri. kandi Yesu ari mu rusengero rwera kandi yiteguye gutoranya ibyaha byacu byose. umutwaro wacu uri kuba uyu nguyu, igiye gusoza iyi si yacu igeze hano, kandi Yesu umwami wacu akwiye kubicu byo mu ijuru. natunguka rero tuzamusangana nta kabuza, kuko ari mu ijuru kugira ngo iyi mitwaro dufite y'ibyaha ayibabarire rwose. bavandimwe banjye, niyo mbabwira yuko niyo ikintu kiraje Imana ishinga kutubabarira bigishoboka. ntabwo Yesu ashaka ko ava mu buturo bwo mu ijuru tutarababarirwa, oya rwose atinze ku ntebe y'imbabazi kubera ko ashaka kutubabarira. niyo mpamvu muri Petero handitse amagambo avuga ngo Imana ntitinze isezerano ryayo nk'uko benshi babivuga, ahubwo itwihanganira idashaka ko hajya n'umugira gute urimbuka. impamvu Yesu yatinze kugaruka ni ukugira ngo njye namwe tubabarirwe byemerwe. bavandimwe banjye, ndabahendahenda cyane gufata umwanya kuba mu ruhande rw'Imana. ijambo ry'Imana y'amagambo ari ku butumwa bwatoranyijwe volume ya 2 paje 293 aravuga ngo ntabwo tugomba kwicara dutuje dutegereje kurenganywa n'ibibushya, ngo twipfumbate tutagira icyo dukora ngo tubuze ibi kubaho. ni mucyo amajwi yacu yo kwinginga ashyire hamwe. amen. azamurwe mu ijuru. kandi ijambo ry'Imana rikavuga ngo musenge kandi mukore. mbese si igihe cyo gukora? ndashimira Imana cyane. abantu turi guhana ndabizi ko benshi cyane muri gukora umurimo w'Imana rwose, mushyiraho umwete. ariko nimureke duhanga amaso yacu mu ijuru, nimureke icyaha cyose tukirehane, nimureke umutwaro wacu buriya wo kwibaza ngo mbese ibyaha byanjye byarababariwe. mbese kuko mu ijuru mu gitabo cy'ubugingo nanditswemo kandi nta cyaha kiri imbere y'izina ryanjye. mbese ko umwami wacu agiye kuva ku ntebe y'imbabazi, ko itangazo rya dimanche no gutangariza abantu dimanche kizaba kigeze ku bwoko bw'Imana kandi giheruka, kandi utariteguye mbere gihe azaba agiye gutsindwa. bavandimwe banjye, nimubona ko agiye gutangazwa? nimubibona? siko ibyanditswe byabitubwira, ntidukwiye kubyizera? ndabahendahenda cyane. ijambo ry'Imana tuvuga ngo nimukire amajwi yacu no kwinginga ashyire hamwe, azamurwe mu ijuru. musenge kandi mukore, ndetse mukore kandi musenge. amen. ndasaba Imana cyane kugira ngo rwose idushoboze kwakira imbabazi zayo bigishoboka uyu munsi. amagambo ngiye gusoreza aravuga ngo
nabonye ko umuntu ashobora guhabwa ubuntu bukiza. Jya mu cyumba cyawe aho uri aho wenyine, winginga Imana uti Mana undebe mu mutima wera. Sengana umwete kandi ntugire icyo usiga. Gusengana umwete bitsinda byinshi. Imana dufashe cyane kandi dushoboze kuyizera by'ukuri, kandi dushoboze gutera isi umugongo, twibane n'umwami wacu tukiri hano muri ubuzima, kuko tuzitegura hano mu isi niho urugendo rujya mu ijuru rutangirira. Iyi ntangiriro iboneke ku bugingo bwacu, kandi ku gitambo cya Kristo no kubwo Yesu ari mu ijuru ategereje ko twihana tukagenda mu bushake bwe. Adushoboze rwose kumuhanga amaso no kumwizera, kuko ijambo ry'Imana tubwira ko kwihana no kubabarirwa ni impano duhabwa na Yesu. Ariko umwuka w'Imana warakomanga kugira ngo umuntu yifuze iyo mpano. Igihe abantu bashaka ubu bushake, Imana yiteguye kubusohoza. Mu gihe dusoje kandi tukaba dushima Imana ko twigishije, reka duhagare mu ruhande rw'Imana kandi twizere Imana, twizere ko igihe kudukorera ibikomeye kandi nta kabuza tuzatsinda nituguma mu ruhande rw'Imana tugakora ibihuje n'ubushake bwayo. Imana dufashe dushoboze kuyizera by'ukuri no kuyihanga amaso mu izina rya Yesu.